ndabasuje ini channel ibigezweho updates mu makuru abacaracara hirya no hino mu Rwanda hani wacu umugabo witwa Kazungu Denis mwese muramuzi uyu nguyu azwiho nk'umuntu bamwe muri rw'icyongereza bakunze kwita umuserial killer cyangwa se dushyize mu kinyarwanda twabyita ko ari umwicanyi kabuhariwe impamvu nuko uyu mugabo akurikiranyweho ibyaha bikomeye cyane ibyaha byerekeranye no kwica abantu bagera kuri 14 bose akabica urupfu rubabaje akabica urupfu rw'agashinyaguro uyu mugabo rero ni umaze iminsi uri kwibazwaho cyane hibazwa uburyo umugabo yisha abantu akageraho yica abantu bagera ku bantu 14 bose nta muntu urabimenya akabica akabica upfurubi cyane bikaza kumenyekana nyuma abo bose barapfuye inkuru bafitiye muri aka kanya rero nuko hagaragaye ishuri ryari ry'uyu mugabo Denis Kazungu ni ishuri riherereye ahitwa Inyabisindu abantu bazi Inyabisindu ahantu hari isoko iri shuri riherereye iruhande rw'iryo soko rya Nyabisindu ni ishuri ryitwaga Berwa Nursery School nkuko muri kubibona ku mafoto namwe iri shuri rwose ntago ari ishuri risa nkaho ryari rimeze neza iyo urebye inyuma ukarebera inyuma uburyo rimeze ubona ko ritari ryubatse mu buryo wenda andi mashuri yo mu Rwanda aba yubatse cyangwa se ugendeye ku gishushanyo mbonera cyandi mashuri ya hano mu Rwanda birebye rwose usanga bitandukanye iri shuri rero nkuko nabimbaze kubibabwira ni ishuri ryari herereye iruhande rw'isoko rya Nyabisindu ahangaha ni mu karere ka Gasabo ubwo ngubwo ni mu mujyi wa Kigali abantu rero bamaze kubona rino shuri ku muntu ku munyamakuru wari warishyize kuri Twitter abantu batangiye kuvuga ibintu bitandukanye n'ibitekerezo ubona abantu batanze bavuga amagambo atandukanye harimo n'amagambo yurebye usanga akarishye cyane hari nk'uwagize ati uko ni ukuri mpazi amaso ku maso aragira ati Kazungu yabaga yizerereza hanze nka bosi aho hari muhagana 2015 hari hatarajyaho izo nyandiko ku gikuta uwo nguwo ni iyo ni comment y'umuntu umwe undi we yaje aragira ati undi we yaje aravuga ati ariko se ubundi ubu muntu wamuhaye icyangombwa cyo gukorera muri iyi nzu n'indi birumvikana yari kwibaza uburyo abana bigiraga mu nzu imeze gutya yibaza umuntu wamuhaye wa mugani icyangombwa cyo kugira ngo iri shuri ryakirwe nk'ishuri ryigiremo abana b'u Rwanda hari n'ibindi bitekerezo byatanzwe kuri inkuru aho hari nk'umuntu wagize ati mbega ishuri we Kazungu na n'ubu arakibazwaho na buri wese undi we arazaragira ati ubuse iri ni ishuri abana ba rubanda barahashiriye ibyo ni ibitekerezo rero byatanzwe n'abantu batandukanye bamaze kubona iyi foto igaragaza ishuri bivugwa ko ryari rya Denis Kazungu uyu mugabo ukurikiranyweho ibyaha bikomeye n'urukiko hano mu Rwanda mbibutsa ko ejo kwa kabiri tariki ya 26 z'ukwa 9 2023 aribwo urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwanzuye ko Kazungu Denis ukurikiranyweho ibyaha byo kwica abantu 14 afungwa iminsi 30 y'agateganyo iki ni icyemezo cy'urukiko cyatangajwe kikaba cyatangajwe nyuma y'uko kwa kane tariki ya 21 2023 Kazungu yari yagejejwe imbere y'urukiko ngo aburane ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo ku munsi w'ejo kwa kabiri umucamanza yavuze ko urukiko rwafashe umwanzuro wo kumufunga by'agateganyo iminsi 30 nyuma yo gusanga hari impamvu zikomeye zituma Kazungu akekwaho ibyaha 10
birimo kwica umuntu biturutse ku bushake kandi nawe icyo gihe igihe yaburanaga akaba yarabyiyemereye. Ariko kandi mucamanza avuga ko indi mpamvu yashingiweho ari uko ubwo Kazungu yaburanaga ku cyemezo cy'ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo atigeze agaragaza ukwicuza kuri ibi byaha by'ubwicanyi yiyemerera. Bibutsa ko Kazungu yiyemerera yuko yishe abantu bagera muri 14 barimo ab'igitsina gore 13 ndetse n'umuhungu umwe. Mbibutsa ko ubwo umwanzuro w'urubanza wasomwaga Kazungu ushinjwa yari yitabiriye mu cyumba cy'urukiko kandi hari haje abantu benshi bari baje gukurikirana cyangwa kumva isomwa ry'umwanzuro w'urubanza.